Yesu ashimwe, mwebwe abakurikiye muri Wowe TV, muri kumwe nanjye NGD. Nanjye kubasuhuza mu izina rya Yesu, mwe duhurira kuri uyu muyoboro wa muri Wowe TV. Nk'uko twabisezeranye rero, reka dutangire dusenga Imana, hanyuma dusome ijambo ry'Imana muri Bibiliya Yera duhereye mu gitabo. Mana, turagushimiye kuri Imana igira neza, tugushimiye urukundo rwawe n'imbabazi utugirira, tugushimiye gukomera kwawe, icyubahiro n'ikibi cyawe. Tugushimiye uyu mwanya nanone uduhaye wo gusoma ijambo ryawe ryera. Umwuka wawe wera yururuka abane natwe, kandi buri wese abe mu ruhande rwe, utuyobore. Mwami Imana, ukomeze kudushyigikira muri byose, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu Yesu tubisabye, amen. Itangiriro igice cya 27. Rebeka yoshya Yakobo kuriganya se. Isaka ashaje, amaso ye amaze kuba ibirorirori, hamagara imfura ye Esawu ati: mwana wanjye. Aritaba ati: karame. Aramubwira ati: dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira. None ndakwinginze, enda ibyo uhigisha, ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigire y'umuhigo, untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye, mbone kuguhesha umugisha ntarapfa. Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga, ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati: numvise se abwira Esawu mwene se ati: mpigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshe umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko none mwana wanjye, wumvire ibyo ngiye kugutegeka. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda. Nawe uzishyire so azirye, aguheshe umugisha atarapfa. Yakobo asubiza Rebeka nyina ati: dore Esawu mukuru wanjye ni cyoya, njyeweho umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankorakora, akamenya ko ndi umuriganya, nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Nyina aramubwira ati: mwana wanjye, umuvumo wawe uba ari jye ubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire. Aragenda arazizana aziha nyina. Nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye, iyo yari ifite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi, kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye, aharembekereye. Aha umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Yakobo ahabwa umugisha na se. Ajya aho se ari, aramuhamagara ati: data. Aritaba ati: ndakwitaba, urinde mwana wanjye? Yakobo asubiza se ati: ndi imfura yawe Esawu, nkoze ibyo wantegetse. Ndakwinginze byuka urye ku muhigo wanjye, kugira ngo umpeshe umugisha. Isaka abaza umwana we ati: niki kiwukubonesheje vuba utyo, mwana wanjye? Aramusubiza ati: niko Uwiteka Imana yawe impaye ishya. Isaka abwira Yakobo ati: mwana wanjye, igira hino ndakwinginze, ukorakore menye yuko uri umwana wanjye Esawu koko, cyangwa ko utari we. Yakobo Yegera Isaka se, aramukorakora, aravuga ati: "Ijwi ni irya Yakobo, ariko ibikonjo ni ibya Esawu." Ntiyamenya uwo ari we, kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru we Esawu. Nuko amuhesha umugisha. Aramubaza ati: "Uri umwana wanjye Esawu koko?" Aramusubiza ati: "Ndi we." Aramubwira ati: "Wunyegereze nanjye njye ku muhigo w'umwana wanjye, kugira ngo nguheshe umugisha." Aramwegereza, ararya, amuzanira vino ashozaho. Se Isaka aramubwira ati: "Mwana wanjye, nyegera unsome." Aramwegera, amusoma, yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati: "Impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iyo umurima Uwiteka yahaye umugisha. Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka, n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi. Amoko agukorere, amahanga akwikubita imbere. Utware bene so, bene nyoko bakwikubita imbere. Uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe." Esawu asabana amarira umugisha. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka se, Esawu mukuru we arahiguka, nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se. Abwira se ati: "Data, byuka urye ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo umpeshe umugisha." Isaka se aramubaza ati: "Urinde?" Aramusubiza ati: "Ndi umwana wawe w'imfura Esawu." Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati: "Ninde wahize umuhigo akawunzanira, nkaba nariye kuri byose utaraza, nkamuhesha umugisha? Kandi koko azanawuhabwa." Esawu yumvise amagambo ya se, araboroga umuborogo mwinshi w'umunyamubabaro. Abwira se ati: "Ye nanjye mpesha umugisha data wambyaye." Aramusubiza ati: "Murumuna wawe yazanye uburiganya, yiba umugisha wawe." Aramubwira ati: "Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri andiganya, yankuyeho ubutware, dore none ankuyeho n'umugisha." Arongera aramubaza ati: "Nta mugisha wansigiye?" Isaka asubiza Esawu ati: "Dore namuhaye kugutwara na bene so bose nabamuhaye kuba abagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke. Nagukorera iki mwana wanjye?" Esawu asubiza se ati: "Nta mugisha n'umwe usigaranye data? Nanjye mpesha umugisha data." Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati: "Ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho." Esawu ashaka kwica Yakobo. Esawu yangira Yakobo umugisha se yamuhesheje. Esawu aribwira ati: "Iminsi yo kwiraburira data iri bugufi, nibwo nzica murumuna wanjye Yakobo." Babwira Rebeka amagambo ya Esawu imfura ye. Atuma Yakobo umuherezi, aramubwira ati: "Dore mukuru wawe Esawu agiye kwimarisha agahinda wamuteye kukwica. Nuko rero mwana wanjye, nyumvira, haguruka uhungire i Harani kwa Labani musaza wanjye, umarane nawe iminsi itari myinshi, ugeze aho uburakari bwa mukuru wawe buzashirira, ugeze aho inzika ya mukuru wawe izakuviraho akibagirwa ibyo wamugiriye, maze nzabona kugutumiza ugaruke. Niki cyatuma bamfushiriza rimwe mwembi? Bapfushiriza rimwe mwembi. Rebeka abwira Isaka ati: "Ubugingo bwanjye burambiwe ba Bahetikazi. Yakobo yarongora Umuhetikazi nka ba bandi, ubugingo bwanjye bwamarira iki?" Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mana Data twese wo mu ijuru, turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye ineza n'urukundo tugirira, tugushimiye ubuntu bwawe, kandi turagushimiye umwanya wose tumaze dusoma ijambo ryawe ryera. Wakoze kubana natwe, kandi Mwami Imana, ubwami bwawe bwamamare mu izina ryawe Yesu Kristo. Mana, ukomeze kubana na buri wese, kandi umwuka wawe wera akomeze kuba kuri buri wese kugeza igihe tuzongera gusubirira. Mwami, ukomeze uturindishe amaboko yawe akomeye. Tubisabye Imana Data wa twese mu izina rya Yesu Kristo, Umwami kandi Umukiza wacu. Amen.